ugasanga bararunze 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 yego bararunda bararunda yewe kumva bararunda dore we kurunda mpaka kurunda ndizera ko pari gushibuka uyu uyu mugore amabere yamwonkeje ahabwa umugisha pasteri inzahuke buriya nitwe twamutwaye nitwe twamutwaye twamutwaye twabipanze ndetse n'umubagiye kunywa amaraso ye nange narindi biriya nukuri sinakubwiye ariko mu buryo busanzwe ko bitashoboka ko Theogene yatse imodoka ngo ajye Uganda kuzana n'abasore nukuri nyine wese muzumva ryari ubuse bitwaye imyaka ingahe ngo munyumve umwaka ntiwenda kuzura niba buri kwezi kumwe izo mbaraga nuko hariya ntabwo nashoboraga kubisobanura ngo mubyumve ahubwo igihe nicyo kiri kubafasha kubyumva bamutabarije ribu ribu se yabikoraho iki yarashinyaguye bahita bayitamba nayo impamvu ribu ntacyo yabikoraho iri muri icyo mvuze araho umuntu yaba yaratawe muri yombi kera madame wa Theogene mvugira ngo mu rwego rwo kurekora ubugingo bwe azatanga ubuhamya ikintu kibi Theogene yakoze cyatumye bamutamba bikemera n'iki kandi uriya mudamu arakize fata iki kiganiro wongera ugitangira icyo nshaka ko ku mihanda mwemera n'iki ngiki kasi epizo niko nitwa reka nizere ko umeze neza cyane gukurikira ibiganiro bya Max TV uyu munsi nice muri Saint Paul n'ahantu heza cyane n'ahantu hanini n'ahantu hagutse n'ahantu ugera ukagirira ibihe byiza cyane iyo ufite ibirori bitandukanye ushaka kugira ibihe byiza cyane parking nziza restaurant nziza ubusitani bwiza kandi bunini bufite n'umutekano ibyumba byiza iyo uhageze rwose ugira ibihe byiza cyane reka nkwibutse yuko tugeze mu gihe cyiza cyo gutembera tugeze mu gihe imvura yagabanutse tugeze mu gihe umuntu abatangiye kunanirwa kubera ko umwaka ubugiye kurangira umuntu nyine barakoze ibintu byinshi cyane muri aya mezi atandatu aba ashize tuba tugeze muri kimwe cya kabiri cy'umwaka ubukenera wo kwishima no kuruhuka no ku turi cyagiyo inagize kugira ngo wongere ugaruke mu kazi umeze neza cyane muze twijyanire mu Kagera National Park tuzahagira ibihe byiza cyane tuzifotoza turye tunywe dutembere turebe inyamaswa nyine tuzagira ibihe byiza cyane wowe nabawe rero nimuze tujyane na company yizewe ni Opportune Safaris ni ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatandatu ku booking bizarangira ku itariki ya 30 muduhamagare kuri 0783 95 93 muze tujyane rwose kandi ndabizeza yuko nubundi tuzagira ibihe byiza cyane nkuko dusanzwe tugirana ibihe byiza cyane ngiye kuganira n'uyu mubyeyi Rwema Pascal muramukunda cyane abantu mwamumenye cyangwa se mumukunda nka Rwema Solutions abafite ibisubizo by'ibibazo byinshi iyo mumubonye akenshi na kenshi kuri iki kiganiro cye agwa buri kintu bunguka biraryohe ndi kuganira namwe muri comment biraryohe iyo mbona abantu mukanda like mutuganire muri comment hanyuma munakore subscribe kugira ngo tujye tubana nyine ibari support ikomeye cyane rwe ikaze nanone ku mihanda minota mikeya ikaze ndaryakiriye abantu nibacikwa n'isogonda rimwe muri iki kiganiro baraba batakaye ntorotse gakeya kuko umushyitsi narinzanye mu mujyi ambwiye ngo afite igihe cy'isaha imwe kuzenguruka ngo nindebe ahantu mba mparitse uhitamo guparika ku mihanda ya Max parika ku mihanda ya Max kubera iki Max nta kimbona ngiye kumuregera abantu b'imihanda kubera yuko nabo mbarega icyarimwe sinkurega wenyine nabo ndabarega icyarimwe nyuma yaho bahagarikiye amaturo nibera i Masaka ushaka ikiganiro niho ansanga Max rero kuva mu majyepfo akagera mu burengerazuba mu burasirazuba biri kumunanira kuko iyo trajectoire ni ndende essence yarazamutse si Max byananiye wenyine abo ku mihanda bose ntibameruka nicyo cyabiteye wa munsi mwahagarikaga amaturo niyo nakoreshaga ariko ndashimira Constance uba muri Belgique cyampaye ituro rinini
recovering ibintu byose bitashoboye kuboneka kuri yubire kuri yubire ubwo ngiye gushimira hoteli yanyakiriye ikavuga ko nzaba nyishyura kubyo kurya n'ibyo kunywa byabindi byose yama miliyoni yose twakoresheje baravuze ngo nzaba nishyura kuko perezida w'imihanda arubashywe kweri urumva Constance I agira gutya ngiye kubona mbona ituro rijaje rinini cyane koko from Belgique rinini numva ndanyuzwe umva ndanyuzwe reka njye nshimira abantu nkabo cyane pe urumva bamwe barambajije ngo nifuze iki ngo abe ari cyo bazama ndashaka costume esheshatu nyuma ya nkagira costume ya yindi nari nambaye ikaba iyo ku cyumweru nyine kuko cyagiye hari ku cyumweru hari ku cyumweru none hari Saturday hari ku wa gatandatu ngomba kugira rero iyo ku cyumweru niyo kuwa mbere niyo kuwa kabiri niyo kuwa gatatu niyo kuwa kane niyo kuwa gatanu buri munsi nkajya nambara imyenda ikostime zitakodesheje urumva zidakodesheje ziba mu rugo nanjye rega nzajya ntangayo kuzihanaguza buryo kostime ntabwo ihenda kuyigura hahenda kuyitunga nk'imodoka nk'imodoka ubwo rero imana yagiye Mana yarahabaye ibintu byagenze uko wabipanze kuri anniversaire yawe. Oya. Ibintu byinshi byagenze uko ntabipanze. Ve witi 50 zose zaburi icyarimo. Zose kandi zari zasinyiye ko tuhaguruka Kanombe urumva? Zinkikije. Tukaza twacanye Double Kinyotel. Yego. Tukazunguruka uyu mugi wose rompwe tukayicamo karindwi tukabona twakata tumanuka tukajya kuri hoteli zikitahira hari nimwe wabonye uretse iyanzanye yayindi nyine nuko byari bipanze nuko byari bipanze hanyuma igihe cyabaye gitoya utaragera kugi byaguhaye irisoma ibyo abantu baratubeshya ku mihanda abantu ku mihanda baratubeshya ngo baradukunda harukundo bagira haruhari wapi urumva hanyuma warababaye hari benshi cyane utaragera warababaye kubera ko abo bantu nta kintu cyashobora kumbabaza cyari nta kintu n'iki kimwe cyashobora kumbabaza cyari abandi bana ariko iyo babaye disappointed mu bantu barababara cyane mba disappointed bihe iryo zina gusa ariko ntabwo byagera kukababara mba disappointed cyane ntamenye uwo muntu sibyo hanyuma sha abantu bari bafite role nyinshi zitandukanye mu hariya muri events batahabonetse nabo nabo kandi bafitemo na role bayifite twamugeraho tukamusimbuka tugakora ibindi imana yo kabyara abakobwa n'abahungu ifite ukuntu yabipanze igihe ndetse biba byinshi kuruta igihe dufite niba wibuka neza na disikuru ntayo navuze kandi twatashye saa yine amasaha twarayubahirije igihe ni igihe niko abazungu bavuga mbere y'igihe si igihe na nyuma y'igihe si igihe ahubwo igihe ni igihe niko Imana ibigenza yakunze ko igihe tucyubahiriza kuruta ibyagombaga kuba hanyuma yemerera ko hatambuka ibikenewe kuruta ibyo dushaka abantu benshi cyane bategura ibirori ubukwe n'ibindi bintu bifitanye isano nabyo akenshi babirangiza abanza abantu abo batekerezaga ko bari inshuti abo ntibaragera ku rwego rwanjye abo rero nibo nshaka ko uha message ntibakwiriye na gato kwanga bariye ahubwo bakwiriye kubigisha bakabigiraho hari abantu benshi bagera mu buzima bwacu urumva bakatubera amasomo yo kwigiraho tukamenya umuntu wariwe wa wundi nakubwiye uzaba rumubonye hari n'abandi binjira mu buzima bwacu
bakatubera ingira kamaro iteka ryose kugeza igihe babusohotsemo cyangwa twe tubuvuyemo hari nababwinjiramo ntitubimenye ko baje kugeza basohotse ndi ngaba abantu tubana nabo urumva ko rero wabonye ko maze kukubwira yuko nkomeje no kwakira impano eh hari abantu baza mu rugo rwose bikoreye ibibindi n'ibiseke baje kunshimira urumva eh my friend baracyazana ibibindi n'ibiseke bamwe ngo ntibigeze bamenya ko mfite isabukuru maze bari mu buryo bubiri hari abatarabimenye koko urumva bavugisha ukuri ko batabimenye koko maze hari nababimenye ariko babura uburyo maze aba gatatu bo bari kuza nkabigura ngo kanaka koko ngo abe yarantanze reka nshaka impamvu yuko ntabonetse uriya munsi maze ngende iki gihe bose ndabakira urumva bose ndabakira hari nabafite impamvu za nyazo pe za nyazo ku buryo naraziverifiye nsanga arizo koko ariko bababajwe no kutahaba kuri uriya munsi ahoze buriya bari kwicara ubundi iyo baza bose ntabwo bari kwabona ibaze nk'iyo mvuga ku mihanda ngo ibirori birabera hana ku mihanda twashyiragaho igihe bizabera isaha bizatangiriraho urumva n'igihe bizasoreza ariko ntituhavuge ibaze iyo tuhavuga rero hari gutokombera barabo twari gusanga amasaha abiri bahuzuye imyanya yuzuye abantu bakunze cyane ubuhamya bw'umubyeyi wafashije cyane birimo urumva wabonaga ko ndi guhihibikana nanjye siningeze ndambika si ngonwa gafanta ariko ikintu cyanejeje nuko hari umubyeyi abantu bakunze cyane umutima w'abantu barawukunze ku kigero ntabona uko mbivuga ahubwo uriya mubyeyi niwe bakwiriye gukunda cyane kurusha ngewe nkuko namukunze nyine kiriya gihe iriya 30 mu bihe bibi bigoye cyane ashahura tegereza isaha ikurikira yo kwicwa sha urumva kandi ntabwo ari uriya gusuzarebe muri comment hari nundi mwana witwa Diane afite na mukuru we witwa Josiane bakurikiranaga umwe w'imyaka 6 nundi 7 bo umva niyo najyaga mu mwobo nabajyanaga nabaga mbi yatashijeho cyane kubwo amahirwe nyuma y'igihe kirekire igihugu cyaraterereye nabonye ababyeyi babo ndaba basubiza ababyeyi bombi bararokotse ariko ntibari bazi ari abana ntibari bazi ngo iwabo babahe ababyeyi nabo ntibari bazi ngo abana babahe kandi aba bana ubu ni ababyeyi barabyaye barubatse ingo ariko ubu ngubu baracyafite n'ibimenyetso by'ibihe babayemo kiriya gihe urumva bariya abantu bose mbegeranyije cyangwa wera kwanza bazajya bavuga nta nubwo nzi impamvu batarabivuga ntabwo habajya munsi y'ijana ntawe sibwo iminsi ijana yose buri munsi hari igikorwa cyakozwe umuntu yaza akavuga ahubwo nkasanga ntanakibyibuka urumva ariko nkuri ya Charlotte ntabwo namwibagirwa ntabwo nakwibagirwa wa musore wabonye ugukubye kabiri ntabwo nakwibagirwa yuko nyuma yo kumubyara ari njye wamutunze nkamutungisha amazi urumva ko ntabwo yashoboraga konka kubera uburwayi kubera ukuntu mama we yari ameze nta nubwo bamaze igihe hari n'ibihe bamaraga batari kumwe ubu se ko ntigeze mvuga uwitwa mama Goretti we byagenze bite w'umunyakabanda we urumva uko bamugize byatumye amara mu bitaro kugeza muri 2009 hafi cyangwa 99 yari akiri mu bitaro kandi n'ubu umubonye ndibwira yuko yaba kiriho byanze bikunze mu nyakabanda buri abantu baba bamuzi ku mihanda mu damu bita mama Goretti mu nyakabanda hafi na cafe ari kugaruka hino
urumva buri ase wavuze byagenda gute ubuse ko ntababwiye ko ntababwiye ibya famiye Karekezi urumva kandi Karekezi washobora kuba kiriho nabana be uwitwa Francine ashobora kuba muri mu bihugu nka za Finland cyangwa za Sweden bafuraha bakati urumva cyane benshi iyo kurikije nk'abamwe nta nubwo nabi iyo kurikije nk'ibyo bikorwa byiza imana izagondora ntabwo reka mvabwire rero ibijyanye n'ibikorwa byiza cyangwa bibi nta wumenya ko abikora ikibazo cyageraga kiti rero ukurikije ibyo bikorwa byiza uba wakoze mu byukuri bitapfa gukorwa n'umuntu wari we wese ariko ukabona nk'umuntu muri comment yanditse ko atagukunda kubera icyo birenga oya mitamubwira yuko hari akagero kamwe ngiye kukwihera uribuka umusore waje aha yararahiye ko nta muntu numwe azasuhuza bitewe nuko ngo yasuhuje ngo Perezida Kagame ndandambara twahura nge wakampobera ngize amahirwe mbonye Perezida w'imihanda urumva uramyibuka ndamwibuka turi hariya aha twe babiri yahuye nabo Perezida wa Repubulika na Perezida w'imihanda turahagije kugira ngo tumugeze ku rwego nta muntu numwe wamusuzugura ngo agire ikintu yumve urabona iyiho ari kujombye urabyumva ariko urumva ndandambara yageze ku rwego niyo amahwa yose yamujomba nta kintu yakumva kubera iki amahwa yose araciriritse imbere ya Perezida wa Repubulika na Perezida w'imihanda n'urwo rugero ndi kukubwira hari abantu bihuriye he n'ibyawe birahuye cyane iyo ugiye muri comment nyine ukaba wambwira nabi kandi ngewe mbana n'Imana umunsi ku wundi nkabana n'abantu nkabariya bajya imbere bagahamye wowe uburi nta ndi kwanga kuvuga ngo uburi nothing batavuga ngo uratuka batavuga ngo ndatukanye ariko bisa icyuri cyo gisana nothing nkiriwe ntukana sibyo ubwo se sha koko ubuhamya natanze nubwo nyine nari mfite agahe gato ntabwo nakubwiye nge ukuntu Imana yandokoraga buri kanya ahantu bidashoboka kabisa ntabwo nababwiye ubwo ugurumva nka wa mama navuze bita Mukangoga Marigoreti we aje nawe yavuga nk'ibya Charlotte yavuze ariko ku ruhande rwanjye ukuntu yazanyaga papuro nzi ko yatwitse kakandokora agapapuro ati singuro rupapuro mwaretse gutemagura uwo mwana ati singuro nabo baremera ngo nirwo baragenda amajipe arapakira urumva amajipe apakira ingabo za mashini gani imbunda bara ngo bagiye kureba shefu wabo Kankigali ngo ya message yabatumye barayibonye kandi basiga batanze w'urudere ngo mpfe nkizwa n'amafaranga 500 yagukijije gute nyine interahamwe yagombaga kunyica narayayihaye iti harenge wowe mbona urenga ndarenganye biriya bihe ntabwo byoroshye kubibwira abantu batabibayemo sibyo ababibayemo bonyine nibo bashobora kubyumva abandi bazajya babibara nk'uwabyumvise mu nkuru nyine nta kundi ariko ndagira ngo nkubwire yuko ibikorwa byiza ba nyiri ukubikora ntabwo baba babipanze nuko biba ari mu maraso gusa nta n'umenya ko rwose yabikoze urumva nuko bimeze uvuze ku bikorwa byiza rwe wabonye inkuru ziri kubabaza donc kuba abantu nyine bafite nyine ubumuntu nk'ubwo ari kuvuga abo nibo bari kubabara abadafite ubumuntu we bo sinzi igice barimo n'uburyo bari kwitwara muri no minsi inkuru ziri kuvugwa kuri nyakwigendera Pastor Theogene z'umugabo uvuga yuko akorera Imana sinzi nimba ari ya Mana nawe ujye uvuga nawe yabakorera avuga yuko ari mu bantu banyweye amaraso biriya n'ukuri sinakubwiye ariko mu buryo busanzwe ko bitashoboka ko Theogene yatse imodoka ngo ajye Uganda kuzana abantu n'ukuri nyine wese muzumva ryari ubuse bitwaye imyaka ingahe ngo munyumve
umwaka ntiwenda kuzura niba buri kwezi kumwe mu buryo busanzwe mvugira ngo mu buryo busanzwe n'ubugoryi rwose nkuko nabivuze kuba wahaguruka ukatsa imodoka ukajya Kampala ari rotura kuzana abantu ngo bagusure hano Kigali mu buryo busanzwe abo bantu batega indege ukabafata Kanombe cyangwa ukabafatanya bugogo baje muri bisi ukabona wabajyana iwawe bakagusura nkuko uri yabivuga rero ni plan z'imbaraga z'umwijima zagiye muri Théogène yes kandi abantu izo mbaraga nuko hariya ntabwo nashoboraga kubisobanura ngo mubyumve ahubwo igihe nicyo kiri kubafasha kubyumva izo mbaraga nizo zamugiyemo nta modoka nimwe ari ku depass ava mu mukono we abungira ikigomba kumwica nacyo cyapanzwe aricyo kwinjira mu nda ya bisi uri kunyumva ubuse ntureba ko turi kuvugana turi kurebana saa 9 z'ijoro wari urihe nari ndyamye urabize ko wari uryamye bona herutse ndyama mbere yaho ubwo ndakeka ko wari uryamye mbere yo gusinzirije uvuga uti ni ngewe wisinzirije hanyuma igihe kiragera unategeka ko ugomba gukanguka ntibishoboka ibyo wari urihe se igihe wari usinziriye uzi wari urihe Bodi yanjye yari iri mu nzu ariko roho sinzi aho yari uzi aho yari imbaraga z'umwijima igihe roho yawe itari mu maboko no mu biganza by'Imana ziyikoresha ibyo zishatse byose ntubona wa mukobwa ujye utereta kamera buriya iyo uri gutekereza kumutereta wibereye iwawe iyo message iragenda ikamujyamo nawe akaba ari kugutekereza ku buryo bitinzwa nuko umwe ahamagara undi ukabona biraconnects akuzi ko ujye uhamagara nk'umuntu akakubwira ngo umva ngo narindi gutekereza nange kuguhamagara that is it urumva imbaraga z'umwijima zibaho rwose zibaho ari Daniel yarabihano yaravuga ati marayika yaje yarabivuze marayika yaje kumuha ibisubizo by'ibyo yarari gusengera iminsi 21 yose ati uba warasubijwe nko mu minsi 3 ahubwo naraje mpangana n'imyuka mibi yo mwijima mu kirere mbanza guhangana nayo kugeza nesheje iminsi 21 yose mbona kuza nkugeraho ibintu bigenda uko tutabipanze kenshi nkunda kubikubwira igihe ibintu byagenze uko utabipanze gira impano n'imbaraga za mwuka wera aguhe alternative methods nka ka kantu ka mbere naguhaye usigaye ukoresha ka negotiation sibyo kandi ibintu bikagenda neza nubwo byari byagenze uko utabipanze abantu ku myanda nzabaha ibintu 15 bashobora gukora no kwaplika igihe ibintu byagenze uko batagize gute batabipanze kuri bonus arone ku mwanya wa mbere hariho negotiation mwumvikane nasirwe abantu ko bavuze bati zini pranka n'ugusebya umuryango n'ugushinyagura ahubwo bamutabarije ribu ribu se yabikoraho iki yarashinyaguye bahita bayitambanayo bahita bayitambanayo we kandi baravuze imbaraga z'umwijima ziruta imbaraga zo kwisi that is number 1 ina batemera kuzibaho ahubwo hanyuma benshi barabikoresha haba abanyamadini n'ubutegetsi bamwe barazikoresha bene izo mbaraga impamvu ribu ntacyo yabikoraho iri muri icyo mvuze ubutegetsi butandukanye bumwe na bumwe sibyo nabo bakoresha bene izo mbaraga uri kunyumva ntabwo ubwami rero bwakwisenya iyi si iri mu maboko ya Satani kandi ni we uyiyoboye urumva mu miyoborere y'iyi si rero kubw'imbaraga za Satani ntabwo yafata imbaraga ze ngo zijye kurya izindi ze ntabwo bishoboka ara aho umuntu yaba yaratawe muri yombi kera kuko nawe urabona ko biriya bikabije guteze ahubwo mureka abahesho ababwiza ukuri uzi ukuntu yambwiye ngo amaraso ya Théogène yararyoshye
niko yakubwiye mwarivuganiye kuvuye biteye ubwoba urumva umuntu yageze aho uburiya sarashaka iki akabivugira no kugacano gafite gafite subs batageze no kubihumbi 4 urumva ashaka gutwika se aba bantu bita abarangi aba bantu bita abapfumu nuko ntazi umupfumu wa nyawe biriya byabarutanga rw'amaboko baba bababeshye ntabwo nzi umupfumu wa nyawe sarungu reka da wapi hari umupfumu ugenda akakubwira naho waryamye iriya Atlanta wibuka neza yarahariska oyi ibintu zineza utigeze ubwira na nyoko utigeze ubwira nundi muntu wari wewe uzi ko ari wowe ubibitse mu mutima wawe ugatangazwa nuko umupfuma bishyize imihanda niyo mpamvu muhi ibyo utunze byose cyangwa ibyo yaguciye byose kugira ngo bibivanga hagati yawe nawe abantu babyise ari ku mutima wa kinyamaswa batuye umugabo nta ntabwo ari umuntu nta bumuntu nabucyo afite kandi yiyemerera ko ari uwikuzimu none se umuntu nyine muraba umushakiramo gute ntabwo kandi ngo acuruza hano Nyabugogo none se Nyabugogo oya nta duka urabona iduka nyine aho Nyabugogo cyangwa naha mu mujyi downtown ukabona abantu barinjira buyinjira binjira n'ibifaranga bishyura bishyura iruhande nta muntu n'umwe ushobora kwinjira banacuruza ibintu bimwe kandi bacuruza ibintu bagatunda umurongo kandi biciro ahubwo wa wundi batari kwinjira ariwe ariwe biri hazi none hano banatunda muravuga ngo ninge wabanje ninge wabanje ninge ninge wabanje ngo mba ari kuncaho ntabwo sujye ubibona none zizo mbaraga bigira ko ari za kuri customer care biriya ukabona restaurant abantu bose niho bajya kurira nkaho abandi batatetse ugata ubabaye ngo banze kunyakira vuba ngo nzagarukeje ugaho kugira ujye kuri ahubwo neje ugasubirayo kandi bakwakiriye nabi icyo kintu kigukurura kiguhora kikujyana hariya kikubuza kurya ibiryo by'iwawe utekereza ko ari ngo bamutambiye ngo mu rusengero ngo rwibukavu ngo ikongo ngo niho bateraniraga icyo mushaka ko ku mihanda mwemera ni iki ngiki umuntu wese uri mu maboko y'Imana ntiwamutamba ngo byemere nta kintu wamukoraho ngo cyemere urumva ari aho nahereye ahubwo Asia mu rwego rwo kurokora ubugingo bwe madame wa Théogène mvugira ngo mu rwego rwo kurekora ubugingo bwe asatanga ubuhamya ikintu kibi Théogène yakoze cyatumye bamutamba bikemera niki kandi uriya mudamu arakize kuko uru rugero rwo kugenda kwa Théogène ntabwo ariko mvuze yuko kumutamba bikemera byamubuza ijuru abantu babitandukanye kuko muri uko kugenda kwashobora kwihana ku munota wanyu ariko nyuva ashobora no kuba yaramaze n'iminsi 3 yihana ariko kwihana kwe wenda kutarakira kwakiriwe nta wagupfa nta muntu ngo nta mfata bibiri bibiri yandayi kuvuvunura uvuga ngo kuvuvunura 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 bibiri yandayi kunda cyane sibyo bibiri ya wayifashe nkubwira ahantu soma bibiri ya seko ntarayigera hirengiye kuvuvunura sibyo kuvuvunura nyine zivuga kuvuvunura bibubiso kuvuvunura irize kwa seka bisubiramo nuko yumvise Yohana 10 mbese ubiramo kuvuvunura utaragera kuri Yohana 10 ku murongo wa 28 Yohana uri hehe Yohana kuvuvunura vuga sha ku murongo wa 28 kuvuvunura ku murongo wa 28 Yohana kangaye 10 kuvuvunura bisubiremo neza iyo yumvikane kuvuvunu kuvuvunura subiramo nawe sha iyo ni inshinga tugiye gukoresha tuyisome Yohana 10 ku murongo wa 28 nziha ubugingo buhoraho wahera 27 sha bamenye izarizo intama zanjye zumva ijwi ryanjye intama zanjye zumva ijwi ryanjye nange ndazizi kandi zirankurikira nange ndazizi
kandi zirankurikira 28 nziho ubugingo buhoraho kandi ntizizarimbuka na hato iteka ryose kandi ntawuzazivuvunura mu kuboko kwanjye abo batamba rero abo batamba imbaraga baba bafite zose aho bazikuye hari hose ngaho niba ntambe ture ntago bakuvuvunura bishoboka na gato nta ushobora kuzivuvunura mu kuboko kwanjye iteka ryose urumva cyakora njyewe nakwivuvunuramo mu maboko ya Yesu nawe bakita bakuvuvunura maze kwivuvunuramo mu maboko ya Yesu nkishyira hari aha bahita babona bahora barekereje aba bantu bibeshyira ko ari abarokore bya nyabyo atari ukubeshya bakibeshyira ko umunsi umwe bakoze ikosa ryiza mu buryo buri positive ryo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wabo nuko rero iyo bakinishije kwivuvunura muri ayo maboko aremera icyo mukundi ntavogera umudendezo wawe imbere yawe hari inzira ebyiri inziza n'imbi wihitiramo ku bushake bwawe iyo wivanyemo rero ukivuvunuramo ukajya iki gikinga kizaducika cyongera kihane bakubitira mu mavi ako kanya bakita bakuvuvunura iriya mpanuka ntabwo ibaho my friend iriya mpanuka Theogene yakoze ntabwo ibaho mu buryo busanzwe ariko uzi kuva mu gisate iyo wivuvunuye mu maboko ya Yesu ukishyira ahantu ukamangamanga niyo yaba ari iminota ibiri abadayimoni bahita bavuga ngo umva satani niba ubibona mbere agahita tuma arongera kubacika kihana turabona uzi ko uyu mutipe avuga ko ngo Rutayisira ari we wabananiye urumva impamvu Rutayisira yabananiye ni uko atajya akinisha na gato arabizi neza ibindi kuvuga ntashobora gukinisha na gato kwivuvunura wenyine uvuga ngo kwivuvunura muri bya biganza by'umubizi indi ubizi uzi ibyo uri kuvuga Rutayisire ntiyakinisha n'aka gato kwivuvunura mu biganza by'umukiza kuko abikoze nyine bari hariya bashinyitse amenyo bahora barekereje bahita bakuranya umva nakubwiye ko iriya mpanuka ntabwo ibaho uzi kuva mu mukono wawe utarimo no kudepasa nibura kandi ko kudepasa bisaba ngo uburi kureba iriya hakurya ku gisozi mu mihanda y'i Buganda 40 yaho ni 140 nzakujyana y'umunsi umwe aya maturo bari barafunze byo byose igihe cyo kuyafungura barabizi ko cyageze bazatura ituro rihagije ngo utembereze mu gihugu cy'ubuganda tuzakenera nk'5,500 urumva harimo fuweli yo kugenda no kugaruka no kuraramo nka kabiri no kurya ariko uzageze umuntu dukora ako kantu tukajya muri uriya muhanda umwe se oya bakanza akanyenyeri se ku buri wese 5 cyangwa 10 byagera saa yine ubu mu bantu badukurikiye nta muntu byagera saa yine yuzuye ubu mu bantu badukurikiye nta muntu waduha amadolari 500 ngo tujye muri uriya muhanda tuwutembere byaterwa n'ibiganza arimo byaterwa n'ibiganza arimo muri Max TV nabo bajya bantenguha nkurikira wumve biterwa n'ibiganza umuntu arimo muri ibyo muri uwo mwandiko nakubwiraga so 40 rero iyo y'i Bugande ni 140 ngaho ndebera rero umuntu afashe icyemezo nta nubwo ari kudepasa ahuye na bisi atubonye bisi turuka hariya iri mu 180 nawe ari mu 140 ati kaze neza mboga zizanye kugira ngo bicemo neza ngomba kwimuka mu mukono wanjye nkaza nkasesera munsi yawe uri kunyumva uribuka dusesengura tukavuga impamvu Donata atapfuye atahise apfa we akagomba kugwa hano mu bo bari bapanze kurya ntabwo arimo ariko kuko iyo batamuhitana nanone uwo bari kurya yari kubabanaho bahisemo ko abibitambo nawe bijyanirana kunyumva
ibindi bigaragaza yuko yagombaga kugenda abo bantu agiye kuzana gusura ibikorwa by'ubusambanyi hagati yabo bose buri wese yataye urwe rugo muri Amerika bagahurira Uganda twababonye amafoto babafotoreye aho barara ibyo ni byoroshya rero ngo uvuvunuke bikunde upanga iki n'abanyabyaha nsomera zaburi ya mbere zaburi ya mbere hari abavuga ngo igice cya mbere oya zaburi ya mbere zaburi nta bicigira zaburi umusaza yarabitwigishe cyagiye warabyumvise upanga iki n'abanyabyaha zaburi biragoranye ushanza kwigisha bibiliya cyane uje uhita uhabona aba ntago zaburi nayibonye zaburi kandi ya mbere zaburi ya mbere tangira hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi hagowe umuntu ukurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha agahagarara mu nzira y'abanyabyaha ntiyicarane n'abakobanyi akicarana n'abakobanyi ahubwa amategeko y'Uwiteka niyo yishimira akanga cyane ndetse akababazwa n'amategeko y'Uwiteka kandi amategeko ye niyo yibwira kumanywa na nijoro amategeko ye ntamenye na rimwe kumanywa na nijoro uwo azahanwa n'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyera imbuto zacyo igihe cyacyo ibibabi byacyo ntibyuma icyo zakora cyose kizamubera cyiza zakora byose bizamubera umwako wabyumvise zaburi ya mbere ubivuze mu buryo bw'iburyo bivuga mu buryo bw'ibumoso byose bibyara ikintu kimwe hahirwa habonye ishyano wewe watangiye uvuga hahirwa habonye ishyano nanjye hagowe arahiye Théogène yajyaga kwicarana na ziriya nkozi z'ibibi kugera ubwo bapanga agahaguruka ngo agiye kuzizana ariko zari inshuti bishoboka ko ataranabizi mwisi y'umwuka urabimenya my friend iyo wivuvunuye muri bya biganza nibwo utabimenya none nababwiye ngo mu buryo bwo kurokora ubugingo bwe mama pasteur Asia azatange testimony ntacyo bitwaye avuga ikintu byibura kimwe kibi kandi arakizi uriya mugabo we yari yakoze cyangwa yaherukaga gukora cyatumye avuvunuka mu maboko yuriye bigatuma bamwinjiza munsi y'imodoka ntibibere mu Rwanda mwanze kwanga arakutuka ngo kagwa kugasi akakujyana kugasi akaguseseka munsi ya bisi kuriya biriya nta muntu pisto uzabigerageze winjire murebe ntabwo uzabishobora ku mbaraga zawe ntiwabishobora bisaba zazindi rero sibyo imbaraga z'umwijima mvugira ngo imbaraga z'umwijima abantu nizo ziri guhagarika umuntu w'umusore rwose afite amanga ashize amanga akavuga ukuntu banyweye amaraso ya Théogène ngo n'ukuntu yari abaryoheye uri kunyumva ariko ntibibatere ubwoba mwebwe mumenye uwitwa Yesu mujye mu kaboko ke mwirinde kwivuvunuramo kuko nta wundi muntu nta wundi nta n'indi mbaraga yose niyimwe yabavuvunura mu kaboko ke iyo wivuvunuyemo eba mwakira ijambo ry'Imana gutura n'akamenyetso ko guteranya 2 5 7 7 8 5 5 5 3 9 1 uture cyangwa urorere uradusomera muri bibiliya ntagatifu zaburi ya zaburi nyine cya zaburi urayibuka iya mbere n'ubundi se oya yakangaye noneho kandi ukunda kuyisoma ubwo mba ngira ngo ndebe yuko wabyiyibutse ntabwo bishoboka 91 Zaburi ya 91
muri bibiliya ntagatifu kuko mu yindi ntibisona neza nkuko mbishaka kansome wumve nimba ari kubishaka rero murongo wa kabiri uba mu rwihisho mu murongo wa kabiri nuwo wa mbere ntacyo uraryoshye uba mu rwihisho rwisumba byose aza uba mu rwihisho rwisumba byose azahama mu gicucu cyishobora byose azahama mu gicucu cyishobora byose ndabwira uwiteka nti urubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira imana yanjye niringira kuko ari we uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi nta mugigirimbura kuko ari uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugigirimbura ni uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugigirimbura ibyo byose bihagarariye ibyo abadayimoni bose bagutega urumva hanyuma watura utatura kuri iyo nimero akamenyetso ko guteranya kabiri gatanu zeru karindwi umunani gatandatu gatanu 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 gatatu icyenda rimwe uwiteka azagira gute azambeshaho mu buryo bwe azabyihera umwana we rwema wisinziriye urayibutse nayo nayo ni zaburi ijana na makumyabiri na karindwi tuyisorezeho ku murongo wa kabiri umurongo wa kabiri nubwo mwabyuka muzindutse tuyisorezeho ariyo ngo ni kangahe ijana na makumyabiri na karindwi ijana na makumyabiri na karindwi ku murongo wa kabiri murakorera ubusa ebantu urumva ijana na makumyabiri na kane bibaruhiriza ubusa kuzinduka kare mugatinda cyane kuruhuka mukarya umutsima w'umuruho mwarushye cyane mwatutubikanye umunsi wose mwazindutse kandi muryama mukesheje hano haraburaho ibintu ntabwo ari nk'ahandi ujya usoma ubwo nuko ntabwo wagiye muri bibiliya ntagatifu niko aha uwo akunda ibitotsi ngaho rero ubaha jya muri bibiliya ntagatifu nyaruka ntagatifu ntisinyifite niyandika muri google iraza zaburi bibiliya ntagatifu zaburi y'ijana na makumyabiri na karindwi ku murongo wa kabiri zaburi nshya ntabwo ari nshya oya nshya ni iya Brezil zaburi ijana na makumyabiri na karindwi ku murongo wa kabiri wahageze nari mbonye mu yera oya pani yera ntagatifu reka ngo utize basi reka ngo utize kugira ngo bikunde njyewe mba nyifite hafi no mu mutwe njye kugutiza iyo muri telefone iyo mu mutwe zaburi buriya ntagatifu noneho zaburi noneho iyi ijana na kangahe twari tuvuze ijana na makumyabiri na karindwi kabiri cyangwa tuhabarangire oya zaburi ijana na makumyabiri na karindwi kabiri ijana na cumi na kane twenda kuhagera ijana na makumyabiri na karindwi ngaho soma kabiri
naho mwabyuka mu gitondo cyakarikare naho mwabyuka mu gitondo cyakarikare naho mwaryama mukesheje naho mwaryama mukesheje mukanahirimbana mushaka ibibatunga mukanahirimbana mushaka ibibatunga nabwo mwaba mukorera ubusa nabwo mwaba mukorera ubusa ibyo byose uhoraho abihu mukunzi we abihu mukunzi we rwema yisinziriye muture cyangwa mu byihorere ariko mutuye it's okay tuzaza ku mihanda tubabwire nk'ibi ngi bari babikurahe urumva tugirana momo pay momo pay ni code code ya indi ya momo eh ni 46 oya na mazera 2 kwanza habanza mazera 2 46 16 turakangurira iyi message yarebaga mama pastel urumva ngo yarura ubugingo bwe atanga ubuhamya kugira ngo ubukirokore benshi ku mihanda burokore bangahe nese kubutanga birafasha iki kurikira birafasha ko benshi bari bumenye uburyo bajyanwe kuzimu bagatambwa n'izi nyana zimbwa urumva nibi binywa maraso biri kuza kwivuga ku mihanda bimaze kuyahaga no kuyasinda urumva biramenyekana uburyo umugabo we bamujyanye nkuko byaje imihanda nubundi urumva harabagiye kuvuga bati ndi bimenyekana bimara iki bicyo bimara nyine umuntu uhora yivuvunura muri ya maboko amenye yuko yiyexposa kubazamufekenye isaha ni isaha bamufekenye ubwo ntitwakwitahira reka dutahire dusoreze kwa kakano kamasagona na gatoye nabwo kari butinde yego umugabo ngo wituriye Roma kwa papa ngo yari afite ngo yirongoreye umugore wabyaranye na DJ Maruno ngo arangije ngo amurya amafaranga yamurongoye gute niba umutunze bararyamanye nyine wakanavuga bisanzwe bimwe nyine mba namaga cyo kwivuvunura kuko rena byo bituma wivuvunura oya uba warivuvunuye ujya muri biriya bikorwa waramaze kwivuvunura waramaze kwivuvunura ariko ngo basaga nk'o babanamo arangije ngo umukobwa aramuhemukira ngo amurya amafaranga menshi cyane ibyo bintu nibyo byaje gutuma uwitwa Jihad n'uwitwa Gateka cyangwa se DJ Brian bahamagazwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB kugira ngo biregure kubyo bakekwaho byo gukangisha aba undi amashusho y'urukozasoni ibyo bintu bira kugeza n'ubu biracyampungabanya ngewe kugeza ubu ntabwo numva ukuntu guseba igikorwa cyo gusebanya bidahanwa n'amategeko none kubikangisha ibyo bigahanwa ikiremereye ni iki nuko wansebeje kugusebya nicyo gikorwa gikomeye kubishyira imihanda nibyo numva ngewe biremereye ariko nshobora kugukangisha nyine nkubeshya nta nabikinisha kubishyira imihanda cyangwa nta nibyo mfite kwanza ibyo kaba ari byo bihanwa n'amategeko biriya biranye RIB rero iherutse kwakira ikirego ntabwo RIB igihimba ibintu iherutse kwakira ikirego rwose cy'umumama niba atari n'umukobwa n'umufiyemeri ntabwo namwita icyo nzi nuko yabyaye ubwo reka tumwite umumama nk'uko n'abandi babivuga yarageye RIB avuga ati ni ukuri nibyo koko uriya mugabo twararyamanye ariko ntabwo nzi ukuntu yafashe iriya video nanjye ndabizi ko iyo video ihari yakekaga ko iri mu maboko ya DJ Brian na Jihad aba bashakaga kuyishyira imihanda bamuriye n'idufaranga twinshi abonye tumushizeho aravuga ati mbere y'uko babishyira ku kabusunzu niho habi cyane reka njye kubibwira RIB aragenda aranayibereka ati iyi video rwose ni imihanda mumbabarire muyibuze kujya imihanda ku giciro icyo ari cyo cyose ubu rero DJ Brian na Jihad basengera kugira ngo abantu bose bafite iyo video babibe telefone bayiformate ijya imihanda kwibwa telefone uzi yuko iyo umujura kwibye telefone mu buryo busanzwe ajya kuyiformata kugira ngo ayikoreshe dore ko abatazi na pini yabo ubu DJ Brian na Jihad birirwa bakora amasengesho yose ashoboka ayo ay'iburyo n'ay'ibumoso ngo abandi bantu bose bafite iyi video
batazayishyira imihanda kuko nibo bategetswe kurinda iyo video. Wa umuhanga wo kwiba wo kurinda arindisha igisambo. Igisambo kiba kizabicunga neza. Briane na Jihad bagomba kurinda iyo video ngo itagera imihanda. Nicyo kizababesha nabo hanze kugeza ku munsi runaka. Naho ubundi dosiye yarafunguwe. Ubwo ntago ari bibi kandi kiriya cyaha cyo gukangisha kirahanwa. Ibyo nkubwira no kwishyura barishyuye, ayo bari barishyuwe kugira ngo batabishyira imihanda bagakomeza kurekarama. Nayo barayasubije. Barayasubije. Ntago byo bigize icyaha kwa kumuntu amafaranga bitakigize nyine. None se iyo umukangishije kumena amabanga ye yamushyi ikoze isoni akamutesha agaciro muri rubanda kumukangisha kubishyira imihanda. Umuntu witwa Diane Rwigara ntumuzi kuva bashyira ifoto ye amafoto ye yambaye ubusa muri salo yari yabona agaciro kuva uwo munsi kugeza reba imyaka yose ishize kuva 2017 yari yabona agaciro muri sosiyete. Inama forum Rwema Solutions ni gute mujya gukora mabi kandi mukifotoza muri kuyakora mukifata ayo mavideo ubundi bibazamo gute bazibukiranye ibihe ngo bazibukiranye ibihe utumye nibuka ko ngo Pastor Mutetsi yarwanye intambara ikomeye ariko iruta nizibaho zose intambara kugira ngo telefone y'umugabo witwa Rusagara wari wapfuye benshi bavuga ko yari yatambwe nawe kuko mu buryo busanzwe na ruya rupfu ntabwo rubaho ngo yakoze intambara ikomeye kandi arayitsinda ngo iyo telefone yari itunzwe n'uwo mugabo ibirimo bitazigira bigera hanze hagati ye n'uwo mugabo bitadusanga imihanda ko hari hahiye kandi ngo yaranesheje. Umvise kuba mu maboko ikimwe mu bimenyetso bigaragara ko uri mu maboko y'Uwiteka. Ntabwo kuba urimo byakubuza gukora ibyaha rimwe na rimwe wabikora ariko kumenya icyo ugomba gukora ngo bya byaha bitaze imihanda nayo ni ubundi bwenge kandi n'imbaraga ziheshwa na Mwuka Wera ntabwo ari undi muntu wazitanga. Wabyumvise twitahire turabashimye rero bakunzi ba Rwema Solutions tubaha ibiganiro buri munsi noneho kwa Rwema Solutions hanyuma ku mihanda ni gake cyane habayeho opportunite ntabwo muzapfa kongera kumbona rwose ndabakomeje nimwe mwahagaritse amaturo ngo kiriya kigabo ngo kirasaba ntabwo nsaba nkora umurimo uyu murimo wowe wabonye abapasiteri ufata iki kiganiro wongera ugitangira ni abahe bapasiteri bakwigishije ukanyurwa nk'uku nguku ugataha uvuga uti ijambo ringeze ku mutima ni bangahe sibyo narahamagawe nuko mutabimenye kandi burya wa mwana wanyambitse ingofero y'ubushumba akampa n'inkoni akana gakoni mbona ntukigashyira hazi ku myanya buriya yaranyimitse abantu bategereje ikindi gihe bazi ko nzimikwa binyuze mu buryo bw'amamesa ntabwo ariko bizagenda njye kara gakoni reka mubwire umuntu uzakanyuriza ku mabuno kara gakoni ukunze kuba ufite kuri Rwema Solution ninde abantu baza kwiherera ku mihanda. Bariya bo bihorere unyuramo rwose ugerageza sibyo ugerageza abantu bajye baguha amaturo ya yandi banyimye ushyiremo ka esansi uze tugire ikindi tubabwire abantu biwange ibanza nabo gataraka nimero yawe se ntibayizi nimero yange barayizi ngira ahubwo batwohereza ayo mafaranga tujye muri Uganda iminsi itatu Shamagana 500 arahagije dukoreyo n'ibindi biganiro tubereke mbese nabo tubatembere no muri ya muhanda tubereke sinariyo yose tunaparike aho iyi nkora maraso yayanywereye tuhabere cyangwa n'umuntu amenya ko abantu bo kuri Max kuko baba badukurikiye kandi badukunda umva nkubwire abakunzi ba Max TV nari ntangiye kuvuga ngo nta kantu bajya bakora ariko rwose wende nibi bambabarije nibi bazabikora hari umuntu ugukunda rero yampaye aka message kanditse amaka message kibifatika amana ka message in papers ubu ninde ni umukunzi wawe
wisinziriye wa wundi umwe mba nishakira arakaza neza rwose ngo aragira ati vuga message regira ite soma twumwe Rwema uruwa gaciro ku buzima bwa benshi kuri iyi mihanda nkuko ukunda kubyita sinabana amagambo navuga ariko nakwifuriza kuryoherwa n'imyaka 50 benshi bifuza kugeraho bakiri inyangamugayo n'intakemwa nkuko umeze imana ikomeze gutiza uburame oh mbega message ingeze ku mutima umumbwirire rwose utaranezerewe cyane ku bwawe naje ku mihanda nshaka ubugingo bw'umuntu umwe noneho bararenze bagera kuri batatu ndetse baba barindwi bazakomeza kwiyongera kubw'urukundo bankunda n'urwo mbakunda n'ukuri umumbwirire ngo yakoze tuvuye aho rero uribuka cyagihe iyi kamera iri turiho twese cyangwa iri ku muntu umwe have mbega we iyi kamera ni tujyeho twese noneho kabisa ankubitiye mu mavi weakness zanjye abantu abagore batangiye kuzivumbura n'ukuri mu bintu nkunda cyane vuga ngo mu bintu nkunda cyane mu bintu ukunda cyane nkunda iyo mpano ukunda iyi mpano nkunda iyo mpano rwose uru n'ururabo nari ngiye kongeraho umutoma ariko ubu ntiyawubwiye oya watakubwiye wihorere ariko biriya ntabwo ukwiriye kubyongeraho ibintu uru n'ururabo yambwiye ngo ku munsi we w'amavuko ntiyahabonetse ni umukunzi wawe ni umugore mwiza cyane ndamukubwira reka mbanze ngushyikirize impano yawe ha banyamihanda bangirira ishyari rero ngo nta kintu mpabwa sha reka nkubwire nama miliyoni menshi yagura impano nk'iyi kandi ujya ku isoko ukatanga amafaranga make cyane bakayikora rwose gutya ariko buri kantu buri gace ka buri rurabo buri gace ka buri roza karimo hano kari kuvuga imitoma wowe utashobora kuvuga nibyo wari wihaye byo kuvuga karimo karambwira kava mu kanwa ke atiri wabumbura umunwa kava mu mutima we atiri wabumbura bikaza bikagera mu wanje binyuze muri buri gace ka buri roza muzitabarika ziri muri iyi muri uyu mufungo muri uwo mufungo nukuri reka nkubwire bitarenze ibyo rero hari ibintu njya mbona urumva ugasanga arewe abantu bagiye barundamo Toresha hanyuma ngo ntabwo muzatura muzabireka nibi navugaga ugasanga bararunze yego bararunda yewe kumva bararunda nubwo ngukire we kurunda mpaka kurunda nizera kuro pari gushibuka uyu mugore amabere yamwonkeje ahabwa umugisha uri kunyumva amabere yamwonkeje ahabwa umugisha kandi musabiye ubugingo buhoraho kuri wa munsi ubwo tuzaba tunezerewe twambara amakamba y'ubugingo azaba ari iruhande rwanjye ayo magambo ubwo yarangije amafaranga yo ndacyaye afite ndabona yanze no gushifata fata no muntu hari umuntu nzi witwa gumyuzane nawe ni umugore uwo mubyeyi rero aragukunda wa mubyeyi we abantu bo ku mihanda turagukunda abantu bo ku mihanda bara appreciatinga ineza ibiganiro byiza bagirira mu byukuri ntabwo ntabwo buvomera mu rutete nkubu koko ubu wanzanye imihanda ufite surprise nk'iyi ngiye iyo bimbwira se oya twari tuje kubanza gutanga ubwenge nkuko n'ubundi bisanzwe hanyuma rero ubwo usabiye umugisha w'iburyo n'uw'ibumoso kandi ntazabure mu bwami ubwisumba byose iruhande rwanjye ndagushimiye noneho amina ni ukuri ngaho noneho rero akabanduka baherekeze yego rwose hanyuma muze kugira urugendo rwiza ni nabyihoreye ndavuga nti ku musozo uyu mubyeyi ndamugirira gutya ndanezerewe cyane bitavugwa rwose bitavugwa reka nze ndebe se ndayatwara mukira reba akantu k'akamvirope urambikemo reka ningera ku
agent wa Momo ni byinshi ndamubwira yashyire kuri telefone ya telefone ya indi tujya tubwira abantu ngo ni 07 7 5 5 3 9 1 ubu ntabwo muzi uyu mugisha ntabwo azabona aho awukwiza iryo jambo naryo ndari kubiki nzabaho umugisha muburaho mu wukwiza ariko umubwire umva wa murongo nyakunda kwibagirwa wa murongo uvuga ngo abagundira cyane ahirwa dore kuvuga hahirwa no hari umuntu utanga akwiragiza akarushaho kunguka hari n'uwimana birenze urugero ariko we bizamusigira akarushaho guti ngo akarushaho gutindara bizaba uko bimeze mbo rero igitangaje rero uwo muntu rero uwo muntu aranazwe arazwi ariko yantunguye nange uburyo agira uwo mutima akavuga ngo uriya muntu nange iyo mubonye imihanda umutima wanjye ibyo warurimo birahagarara nkabanza nkamukurikira uriya mubyeyi Imana imugirire neza nawe ndagushimiye rero kwemera kugaruka imihanda uyu munsi nange nari kumva ariko n'ukuri urukundo rw'Imana nirwo ruduhata yego sino naba nkora iki ku mihanda sino wabukora iki ku mihanda urukundo rwayo ruduhata murakoze turabashimiye turabakunda umuntu umwe wanjye iyo mubonye mwe musigaye mujya mushaka muryame mwiryamire rwose uyu muntu Imana imuha umugisha ahagarariye benshi cyane benshi niba wifuza kuba umwe muri we randevu ni mu ijuru yego sibyo randevu ni ku karago niho biva byose randevu ni uguhunga ikibi icyo ari cyo cyose dore ko benshi muri kugana mu myaka y'ubuhanga n'ubwenge n'ubumenyi age de la sagesse aho ndi mu busore bw'ubusaza bwanjye ubundi muri pratique yo kubaho byo kubaho mu gihe cyagihe mbere ya 50 nabaga mu myitozo idahoraho ubu ngubu wageze muri pratique ndi muri practice yo kubaho uryoherwe rero na practice murakoze cyane reka mushimire cyane uyu mubyeyi nshimire nawe twatubanye mu kiganiro of course kasi episode that's my name kabo